ku muhango wo gufata irembo. Natwe nk'itsinda rya kabiri tujya gukina ku muhango wo gusaba no gukwa. Mbashishikariza gukurikirana uyu muhango neza kugira ngo bitugire akamaro twese. Ndabasaba kuba mutuje kugira ngo twese tuze gukuramo ubutumwa buri mu uno muhango. Murakoze. Nkuko mubibonye mwa runo rugo hashyitse abashyitsi. N'abashyitsi bari basanzwe batugenderera, ariko yasaga wenyine cyangwa bakaza ari babiri. Uri kubona ko wazanye n'abandi basore b'intarumikwa, abasore b'inkorokoro. Ubona ko baje bikoreye inzoga, baje bazanye ibicuma. Hari ikintu mbese kiduteranyije aha ngaha. Ntabwo rero nakakira no bashyitsi nyir'urugo ahibereye. Reka nsabe nyir'urugo, umukuru w'umuryango, atwakiriye bano bashyitsi. Murakoze bashyitsi bahire mwateraniye mu rugo rwacu, tubahaye ikaze. Musanze turi mu munsi mukuru w'ubunyango, kandi turabona ikirere kirashe izuba. Turagira ngo tubazimanire. Ntabwo tubita abavumba kuko dusanzwe dusangira. Turabazimanira, nimwica inyota mwigendere. Umukuru w'umuryango arakoze kutwakirira abashyitsi. Nubwo nareba mu mitima y'abantu, ariko ndabona abashyitsi bakuru ari ikintu bashaka kutugezaho. Reka tubahe umwanya batubwire ikibagenza. Ibyo murakoze kutwakira muzehe Karambizi. Ibyo urugo rwanyu dusanzwe tuhagenda, ni mu rugo, ni iwacu kandi ni iwanyu. Ni iwacu kandi ni iwanyu. Rero iminsi yashize Imana yaduhaye umugisha, twibaruka abana b'abahungu n'abakobwa, kandi namwe ndumva ari uko. Rero ni umugisha. Iminsi yashize rero nari ndimo ninywera itabi nyota akazuba. Umuhungu wanjye Kalisa arambwira ati, dawe ndambuye kwitwa ingaragu, ndambuye kwitwa ingaramakirambi, nanjye nshaka kwitwa umugabo. Ambwira ko hari umukobwa yakunze umuryango wanyu witwa Uwanyana, akaba ari we tumusabe. Murakoze, sinasobanukiwe neza. Muri urugo rwacu dufite ba Uwanyana benshi. Dufite Uwanyana Ornera, tukagira Dativa na Lisi. Rero ntabwo twasobanukiwe Uwanyana mwakunze ko ari we. Murakoze muzehe Karambizi. Uwanyana dusaba ni Uwanyana Ornera. Murakoze.
mbonye mwazanye n'ababyeyi bicaye kuri izo ntebe z'imbere n'abicaye inyuma ntari kubona abasore b'intarumikwa. Reka nsabe bo mu muryango wacu watembereye aho iwanyu i Gisaka atubwire icyo azi kuri uwo muryango wanyu. Murakoze. Hari umukobwa wacu twohereje aho iwanyu mu Gisaka, abayo abasore babo baramuteye inda. Turumva rero tutabashyingira umukobwa wacu. Nibyo koko uwo mukobwa wanyu yari ageze mu Gisaka, twaramwakiriye, yaje yaraboroswe, tumuha amata, tumukamira inshyushyu, tumuha ikivuguto, ararya arabyibuha. Niyo mpamvu mwabonye abyibushye, ni ukubera ko yariye neza, ntabwo ari inda bamuteye, ahubwo n'uwo dusaba namara iminsi mike bamwe bazatangira kuvuga ngo yaje atwite kubera kurya neza no kunywa ikivuguto. Umukobwa wacu turamubahaye, ariko umukobwa wacu tumutumwe imuhora akeye, imurora unkwere, imususutsa abatware. Ngo ndumva igikurikiyeho mukizi, ntabwo mvuga menshi. Nibyo koko muzehe Karambizi, burya ngo uguhaye inka ukura ubwatsi, ariko uguhaye umugeni nta kindi wamwitura kitari ukumushimira. Rero turabashimira. Harya muzehe Kalisa, ko musanzwe mugenda mu muryango wacu, musanzwe tuziranye, harya nyibutsa mu muryango wacu bakwa zingahe? Nibyo koko muzehe Karambizi, iminsi yashize mwaduhaye umukobwa, mwaradushyingiye, twari twamukoye inka 8, ariko ubu zabaye ishyo. Nibyo rwose, ndumva mubyibuka. Umukobwa wacu akwa inyana 8 zirara mu mahembe y'imfizi yazo. Rero izo nka 8 nizo tubaciye. Ubwo igikurikiraho muracyumva. Kugira ngo mpamagare umushumba wanjye Gicanimba, agende munsi y'urugo andebere ku ibuga, ndebere inyana nziza 8 z'imigongo migari, hanyuma zizane. Nibyo koko uko yabivuze niko mbisanze. Inka 8 nziza z'inyana z'imigongo miremire zigejeje mu kiraro, zije zisanga izindi Kibamba, Rusine, amagaju y'amajigija. Ni inka zikamwa umukamo udakama, ziratekerwa n'iziteka. Ni inka nziza rwose, nazishimye. Murakoze, mushire impungenge, umugeni twamubahaye. Ariko hirya ndahabona abasaza bafite uruhara rutatse. Nagize impungenge rero, yibaza niba harimo uwo mwaje gusabira umukobwa wanjye, ko harimo uwabatumye. Murakoze muzehe Karambizi, ntabwo nsabira aba basaza, nubwo nsabira aba bagabo b'ibikwerere,
ahubwo ngasabira umuhungu wanjye Kalisa, namutumyeho intumwa mu kanya gato arabashyitse. ndabona ababyeyi bonsa bakugaragiye, abasore b'ibihogo n'ibikwerere. Mbahaye rero impamba n'umukobwa wanjye abageze hariya. Iyi nguhaye urayinshyikiriza Kamari wagutumye nk'ikimenyetso kigaragaza ko wageze aho yagutumye. Nakoze mzee Karamzi, burya koko uwahawe impamba ntiyicara, arasezera agataha, ariko ndagira ngo nsabe umusore wanjye Kalisa agende umukobwa amwereke intebe azajya yicaramo yaje kwa sebukwe. Twaganiriye, twakiriye twishimye, ariko ntabwo turi impunzi, nubwo turi inzererezi, twitwaje impamba, nta mugabo ugendera mu burya, turagira ngo twibashyikirize hanyuma dutahe. Iyi mwazanye ni nziza, ariko natwe ariyo twaje twitwaje. Ntabwo mwagera mu rugo ngo mugende gutyo gusa. aba babyeyi amashyi. Ababyeyi bagabiranye inka ntabwo babura no guhana abageni. Mwabonye ko umugeni bamubonye, natwe umusore tukaba tumubonye. Umubyeyi wacu rero akaba abonye ikigirinya n'imbyeyi, nkaba nkomerejeho gusaba umubyeyi wacu ngo adufashirize abashyitsi bacu. Mwana wanjye urabibona, dore ugiye gushinga urugo rwawe rwose. Uzarinde umugabo gukonozamo inzoga, umwiteho kandi uzamurinde ko yaguca inyuma, dore ibintu bireze. Reka nigusengera nawe agiye icyo yarenza. Mwana wanjye ugera aho ngaho twicaye, uramenye ntizigere nkoze isoni, twarakureze tukugeza aho ngaho, urabona iki bimeze neza. Hari icyo wabujije abandi kubyo baza gushaka. Mwana wanjye uramenye ukwiye gutsinda, ukubaha nyoko, ukubaza ubukwe, ntuzigere uramenye, ntuzigere uhamagara amazina. Ukwiye kurinda umugabo inyota n'inzoga, ukamuganiriza, uzahereza umugabo agashima, umuhereza akimba, nabwo amuhereza agashima. Muzamena mu
amabanga y'urugo umukobwa wanjye kandi muzagenda ukagira ibyo byinshi ukeneye amaraso umukobwa wanjye mbere kubwiye uzamuze uzamutebona bwawe byose uwanyana rero dore uyu mukobwa Jean wayabuje abasore bose bo muri aka gace dore tugushingiye umusore rwose uzamwiteho rwose urabona uriya musore arakubereye pe abasore wabenze ni benshi uramenye ntuzadusebye oya wikogora mwana wanjye wikogora